Kaze kuri GS Sports mu biganiro byacu bitandukanye dukunda gukora aho tuganira n'abakinnyi batandukanye kuri uyu munsi turi kumwe na kapiteni wa AS Kigali ni Bishira Latif akaba amazi imyaka hafi 10 akinereye ikipe iyo mugi wa Kigali turamwakire muri iki kiganiro Bishira ikaze nakoze naye nishimiye ko ndi kumwe nawe mu kiganiro Hano wakwibaza wenda Bishira Latif uyu munsi babona muri AS Kigali ni muntu ki yavutse ryari bike mucamake kuri kapiteni wa AS Kigali nibe ubundi nitwa Bishira Latif aba naravukiye I Rubavu ku Gisenyi naravutse mu 1996 tariki 22 z'ukwa kabiri aba mvuka mu muryango w'abana babiri akaba ari njye mukuru nafite na mushiki wanjye uyu si yanjye uyu munsi Bishira ni umukinnyi yisanze gute muri sport noneho kuva ryari uko mubizi Gisenyi Rubavu abana benshi twakuze dukunda ibya siporo no muri kayite byari bisanzwe ko kujya gukina imikino yari gukina umupira yari umukino umupira nakoze bikunda bikomereza aho ngaho nzane kubikoze I Kigali urabikunze wakinnye wenda mu mashuri ku rwego kugeza aho noneho nabwo ngo ushaka kwisanga bisa nibitangiye kuba akazi cyangwa utangiye kusa n'uwinjira mu rugendo rugira umupira akazi ku by'amashuri nago nigeze mbikina cyane nabo nigeze mbikora cyane ariko nyuma gato nageze amahirwe habaye igeze kubaho selection y'academy case ariko yabagomba yari yaberaga Gisenyi abaga Gisenyi yo ko hari imwe bajya I Kigali seke ari ndi yabaga Gisenyi yatozwaga na coach Figuri wa ufasha president wa SEC cyo gihe nubwo baje gukora selection y'Igisenyi nubwo yagize amahirwe coach Agasa arambona arankunda ambwira ko azanzana muri Kigali ngo nyuma y'amezi make nubwo naje kwisanga narageze muri SEC y'I Kigali Seke uhamara igihe kingana iki mukora gute muri seke ntabwo natinze cyane namaze nk'umwaka n'amezi make nubwo nahise nisanga njya mu isonga icyo gisonga yari ifite promosiyo ya mbere yari ivuyemo benshi berekeje mu yandi makipe nanjye ubwo nisangiye gusimbura abandi bari bavuye muri promosiyo ya mbere ahubwo hari ryari ryanyuze mu zinzira kugira ngo noneho byo kujya mu isonga bikunde bya ko bafataga abantu bakiraga under 17 kuko tuvuye muri under 17 bakiraga under 17 nibwo nyuma ya kalifikasiyo za under 17 twakinaga nibwo twe twaje nyuma mu isonga tuje gusimbura ba Emery bari bavuyemo berekeje mu ndi makipe icyo gihe cyangwa se kugezana n'uyu munsi Bishira ni imyugariro wo hagati akenshi tujya tubona ari abakinnyi barahinduye imyanya ni kubera icyo wahisemo gukina nka myugariro watangira imyugariro usanzwe cyangwa se wenda nawe habayo guhindura aya mu by'ukuri ntabwo natanga indi myugariro nk'abandi bana bose na nakinaga igisenyi n'igisenyi akinagamo anakunda gukinagamo hagati cyangwa akina ku mpande rimwe na rimwe rero nyuma we wundi geze mu kademi nubwo imisanga bakakwereka umwanya w'ukuri ubwo ndi muri seke nubwo gasanyetse umwanya wanjye ukuri nisanga ko ndi myugariro ku bw'amahirwe ari nabo nahise mbonera amahirwe menshi bahita bahamagara selection za under 17 bahamagara nka myugariro mumeza rero nk'ina mbona ko ari umugisha ku buryo utaba wicuza kuba arahindura umwanya oya ntabwo mbyicuza buri ahantu wowe waraboneye amahirwe ukabona ko ari wowe ari inzira ntabwo wabyicuza akenshi nk'uko ari ubivuze ukiri muto wari wakinaga hagati nyumuhinduka myugariro usanga kenshi umwana yakura hari umukinnyi yafatiye igitekerezo mu bakinnyi b'ibyamamare wowe yari inde se guhindura byo ntabwo nanone byahinduye ugomba kugira buriya akenshi gukunda n'umukinnyi ugasanga mutakira no ku mwanya umwe ariko
nje yakenshi nakundaga Cristiano motivasiyo kuna bameze mentality ye mu mukinyi munda ko nubwo ibyo akina atari byo nyina bitandukanye ariko akubuntu kunda umuntu bitewe nuko ubona karakterize imiza ashaka ku motive ariko ku Rwanda rwanje rwa myugariro yakundaga Sergio Ramos umukunzi wa Ramos na Ronaldo ari muri isonga yamazemo igihe kingana gute kugira ngo noneho yisange muri sigara ari mu uyu munsi isonga namazemo sezi mwe gusa nyuma ya sezi mwe ngo nase nisanga muri Kigali binyuze mu zihe nzira wari ufite amasezerano yo kugura ni wasabye kugira ni diru yagenze gute wenda wadusobanurira icyo yo ko dufite umuntu uduhagarariye Auguste wari nyiri seke niwe warebaga inyungu zacu niwe wakoraga byose kwisanga mu isonga no kuva mu isonga n'isanga muri Kigali niwe wabagurimo ibyo bintu byose niwe uduhagarariye ugeze muri Kigali navuga ko ari ikipe yari ikomeye kugeza icyo gihe ni ikipe byakoroheye kwinjiramo cyangwa se guhita wibonamo yego nayo ni amahirwe umuntu aba yarageze kuko yo ukizamuka kugabura n'abantu tamenyera kenshi birakugora ariko nge nagize amahirwe nahuye n'abantu natwe twakinanye cyane ariko twari tuziranye uburo kuko ikige mwicyo kiri muri seke twaraho twahuye igihe gitoya tube nka Zidane ba Mutijima ba Umwungeri Patrick naje basanga muri seke barimo baravamo twakiranye igihe gito urumva n'umwe mbasanga bamwe mbasanga muri Kigali umva ko byanyoroye cyane kuko nazi gusanga abantu twize gukina igihe gitoya usanzemo abandi bakinnyi navuga ngo bakomeye kubona umwanya byo byagenze gute ntago nahise nkina nk'umutitireri ko ukiri umwana ukizamuka uri kwiga uba wiga ariko n'amahirwe rigura ko igihe twatuzwana gasa ni umuntu umva ko barakuzamura kuzi neza yagiye aba umwanya buhoro iminota mike muri shampiyona bigenda bimfasha kuzamuka kugeza igihe naje kubera utitireri nyuma yaho hagati aho ngaho nkeka ko mu 2017 bishyira hamagaye mu Mavubi ni ibintu wakiriye gute ni ibintu umukinnyi wese aba yifuza kina ikipe y'igihugu ni ibintu by'agaciro cyane ndakeka ko umuntu wese ababyifuza ko yakwambara umwenda w'igihugu ni ibintu nawe yumva ko ari kintu aba yakoze mu iyo sezo ni ibintu ni nk'imana umuntu abagwe ko wakoze akagushima ko ukina ikipe y'igihugu ni ibintu by'agaciro cyane mu nyuma y'imyaka 7 niba nibuka neza yo bidashoboka ntahandi wongeye guhamagarwa uyu munsi waba wongera gutekereza kwambara uwo mwambaro ntago wava kwacika intege ni ibintu umuntu wese aba yifuza iyo bije urabishima cyane ko ari iby'agaciro ariko bitanaje nabwo ntagucika intege ugakomeza ugakora ukareba ko ari igihe kinini kizokugera ufite n'ukayisoma mu kipe y'igihugu duhereye wagereye muri Kigali kugeza uyu munsi ni imyaka 10 muri iyi kipe navuga ngo imwe uri mu bakinnyi navuga ngo bakinnye igihe kirekire mu ikipe imwe mu Rwanda bishira afata iyo myaka 10 gute mu magambo make ni imyaka afata gute ni imyaka ubona afata arimo mu myaka yose arimo ukwiga kwihangana no kumenya ko mu myaka yose narize menya industry y'umupira ku nimeze kwihangana gihe bitagenda neza no gukora mu mutwe usanga byose birimo hagati mu myaka 10 ariko ndanashimira Imana ko nashoboye gukina imyaka 10 nk'iyi muzima namvune ikomeye ngeze ngera wakinanyemo n'abadefanseri benshi nava ngo bakomeye harimo ba soteri hari n'abandi batandukanye ni iyihe partnership wibuka wenda mu mwaka w'umukinano uyu munsi cyangwa se mu mwaka wakinanye navuga ngo yakoroherezaga akazi cyangwa se nawe akavuga ngo akaba yarakubwiraga ati wenda iyo twakinanye bigenda neza buriya umunyanya dukina nka myugariro ni ibintu icyambere nuko muba muri guhuza yo mwumvikana akazi kenshi ntabwo apfa gukomera nk'aba bose twakiranye byaga byoroshye kuko abarimo ubwo bwumvikane ariko mu kintu cyanshimishije
kuko nagize amahirwe gukina na match nk'iya na Kodo. Kodo yari mu defanseri nakundaga no mu Rwanda. Gukina nawe izo match nk'igihe yavaga muri Pera za muri Kigali ni ibintu byanejeje kumva ko nyinanye na Kodo muri defense. Yego. Tujye tubona kenshi rimwe na rimwe navuga ngo wakinnyi bugarira mu mwaragowe kwera igitutu cy'umunyezamu nawe muri iyo myaka 10 muri AS Kigali umwaka umwe mu isonga muri SEC hari abanyezamu baguhagaze inyuma cyangwa se nubundi bajyaga bakubwira nkuko tujya kubona tukabona murashwana muragira gute nuhe munyezamu navuga ngo wabonye ugira igitutu cyinshi mu mwakinanye sinsi benshi kuko akenshi usanga uzamusanga kinanga sezo yose ari umwe ariko cyane uko bivuze abenshi bajyaga karakteri imwe yuko zikosa arakubyira ariko nka batarye avuye avugaga na Fiacre aza hano sezo nyiya kabiri ubona ko yaramaze kuba macho na yarasigaye avuga na abagaridiye nabonaga ko ari abagaridiye beza bari inyuma kandi bafite niyo communication idufasha mu gutera imbere atari communication iri negative kugeza kuri ubu mu myaka yawe 10 nibyo nagiye numva ko bishira bavugwa muri APR bishira ashobora kujya muri polisi bishira ashobora kujya muri Lyon Sport ibyo bintu byabayeho na dabayo nako nago abari amakipe yose ariko nago wakinye mu myaka yose n'indi kipe kwifuza nago byabura byabayeho nawe ukareba nk'umuntu amahitamo abari ayawe ku giti cyawe ariko byabayeho bimwe na bimwe navuga ko ari amakipe ari ku rwego rumwe na AS Kigali cyangwa se aje nanone ashobora kuba ari hejuru yayo kubera iki noneho wakomeje kuguma muri AS Kigali udashaka guhindura buriya twese abakinnyi dufite uburyo tubonamo ibintu bitandukanye njya kenshi mba nkunda stability numva mfite cyo cyo stability ndahantu uri ahantu ubona inyungu ukona niyo stability no gukina twese twifuza gukina uraguhindura ikipe kenshi biragora ariko iyo uri ahantu ukabona iyo kipe urimo nayo irahanganira ibikombe nko izo zindi zimeze mba numva nta kabuza wagumaho ngo ukora ko aricyo wakora kuko n'iyo myaka yose dufitemo ibikombe by'amahoro bingaye twatwaye nuko bavuze ko niyo kipe uba urimo nayo ibikomeye ibikombe bibiri muri AS Kigali ibyo mahoro nibyo bihe byiza byawe muri AS Kigali cyangwa ndahari n'ibindi kandi bibiri na Super Cup mwebyiri cyangwa Super Cup eshatu ndumva bihe byiza byanjye muri AS Kigali hari igikombe twatwaye cy'amahoro dutwara dutsinda APR numva aricyo gihe cyiza cyane nashimiye muri AS Kigali ko ura gutsinda utwara igikombe utwaye igikombe n'ikipe ikomeye aba ari ibihe byiza cyane ibihe navuga ngo byakugoye byakugoye ibihe bigoye ni igihe watakaje forme igihe utakaza forme ukumva urakina ukumva ntabwo ari wowe wakwishakamo wagushaka igisubizwa kibura kandi ukumva ko ntacyo wakoze ari gutangira shampiyona ugatangira uri hasi cyangwa hagati muri shampiyona ukumva ntabwo ari ikintu wataye muri wowe ibyo biba bigoye mu buzima njya kubaheho ryari wenda yize byabayeho mu gihe umwaka ba Kodo bazaga nga n'abatubane byari bigoye cyane kuko kwiadapta byari bigoye imunangira sezo ariko nyuma yaho nonge ngaruka muri ritimu wakomeje kumutoza Kasambungo mubanye muri SEC mubanye muri AS Kigali n'umutoza kuri wowe ufata gute n'umutoza ufata nko watumye imana yanjye igaragara niwe wanzamuye mu by'ukuri ni iki wenda navuga ngo yakuremyemo kuko buriya iyo umuntu avuga ngo yaranzi yagize gutya ni iki cyihari yajyaga kubwira cyangwa kubwira n'uyu munsi niba mukivugana si njye gusa na numva ari abantu bose banyuze muri SEC ni ari ikintu cyo kudacika intege no kuba uri indwanyi mbese utava ku izima y'ibyo urimo
ko arano agutoza imbyimiteto bikava ukajya ku Rwanda bwo gwabutete ubufite ushaka kuregeza aka kuya ko ugomba gukomezwa atiriza gashaje imbaraga za zose barugarutse ku mukino wa Super Cup wa igikombe cy'amahoro mwatsinze n'ikipe ya APR ubwo kwari wagushimishije gutwara igikombe utsinze ikipe ikomeye ariko ibyo ari byose hari na navuga ngo n'uwabashobora kwara kwabaje mukino bwaje mu buzima mu mukino dukina tuba tumwe under 17 dutsindwa na Botswana niwe mukino mbabaje mu buzima cyane kushinda imikino yose ko ni umukino ubona ikipe twari dufite kandi dufite n'amahirwe yo kwikarifa twari tukajya mu cy'Afrika tukawutakaza mu buryo bugoye niwe mukino mbabaje kubera iki kuko ndakeka ko yo kwikarifia muri twe benshi kuko dufite amahirwe menshi gutera imbere kusha urwego turiho ubu ngubu bakora ni opportunity twataye ikomeye cyane ngaruke noneho muri ya Kigali neza uyu munsi uri kapiteni ni umwanya navuga ngo kuri wowe ufata gute inshingano zigoye cyane kuba kapiteni ni inshingano zigoye cyane ni inshingano biba bisaba kureba impande zose kandi ukora ibintu wabitekerejeho cyane kuko iyo ukoze ikosa rimwe usanga ari byo wishe aho ku rundi ruhande nabyo aba ari iby'agaciro ko uri kapiteni w'ikipe nabyo ari kindi cyubahiro biguha kandi bigatuma unakora cyane kurusha abandi ko niwo muhagararizi w'abakinnyi ku banza ku kijyanye no kuvugira abakinnyi nkari nka message nabonye ubushize muri groupe abantu bagaragaza kiravuze ngo nta mushahara nta myitozo icyo cyemezo kugifata navuga ngo kuvugira abakinnyi gutyo no mu bindi bintu bitandukanye usanga ora ni mu kibuga ni no kuvugira mugenzi wawe ukoze ikosa imbere y'umusifuzi noneho ni imbere y'abayobozi cyane cyane nabo bashobora kuba batishimira izo reaction gutyo ubihandura inga gute noneho nka kapiteni cyangwa se nkabishira ni bintu niyo bigoye ariko yo muri kumwe n'abakinnyi mushaka igisubizo mushaka uburyo mwakoramo ikintu n'ubuyobozi nabwo bukizi kwa ngo mukore ikintu cyose hamwe uri hariye umuntu ashaka kubona message ariko atazi intangire cyangwa atazi n'iherezo muri agahita afata ikintu kimwe gusa akavuga atazi ko bimeze ariko mu by'ukuri nta kintu kiri negative yari kuko inyuma yawe ari ibindi byiza cyane bishira sigaje igihe gito muri Kigali amasezerano arangira n'uyu mwaka arashaka kongera ku myaka 10 hari arongeraho undi cyangwa indi cyangwa se wenda cyaba ari igihe cyo kugerageza ahandi ubyo kuri nago nakubyira icyerekezo nicyo ko ubu nawe umubeshe ubu ngubu umubyije kuri twatangiye sezo nako twatangiye sezo neza ariko aho turi ubu ngubu na hantu heza dizira ko nkuba mu mbyo nka kapiteni n'umuyobozi ntago yabishimishije kubona ikipe wahoze mukina mu myaka yose turi ku mwanya turiho ko ndumva ko mba byawe ho gake cyane intego ni ukubona ikipe iza basi muri enye za mbere kuko n'uri muri enye za mbere aragaciro abakinnyi tuba dufite uba wiherejeje kuva ku mwanya 15 ukaza muri enye za mbere aragaciro wawongereye ndumva ariyo ntego ya mbere kuva ngo natwe twakongera agaciro ko nsinye gusura urangije amasezerano n'udukora cyane twaza imbere twatsinda amakipe akomeye aragaciro kaziyongeraho njya gutekereza ibyakonda aka kanya n'akazi mu cyo katararangira ntaba ndi mu makosa cyane ariko ubundi niki cyahindutse muri Kigali kugira ngo muve inyuma gutyo muve ku mwanya wa 15 uyu munsi navuga ngo muve muri mu myanya 6 ya mbere cyahindutse turakizi naho abakuru yazi ni ibintu biba bigaragara guhinduka k'ubuyobozi n'ibindi biba biri interne tutashaka kumenya kuko twe akenshi tutatera ariko aba ari ibindi binyuma tutazi nta nkubesha reka nsoke gato mu kibuga bishira uyu munsi ntabwo afite match uyu munsi cyangwa se asoje imyitozo cyangwa se ntiyakoze bishira n'umuntu waye gute yatari ku kibuga abari ari ku kibuga akenshi
akenshi nkunda kandi mu rugo kikaba mfite nk'izindi gahunda ko mfite umuryango akenshi ni wo mwanya mbamo nyo mwiza kuko ndi kumwe n'umuryango wanjye ubona umwanya nabona wo gusura n'umuryango wawe na famiye ukayitaho ufite n'izindi nshingano ku ruhande ugashakisha uburyo uzikoramo ko n'ikigihe ubonye umwanya uhagije ukemura ibibazo byose uba ufite nkuko twanabigarutseho kugira ngo ugere urugendo rushobora kumara imyaka 11 12 mu mpira navuga ngo hari uko biba bisaba kuba wakoze ibanga ni irihe rigufasha kugera kuri urwo rwego noneho ugikina mu ikipe nka AS Kigali ihagaze neza cyangwa iri mu zikomeye mu Rwanda ibanga yo kubanje ko mbibona ra umuntu abayizi ubuzi ukinesa zawe uzi na ufite imbaraga yo ubuzi ni ibintu bigufasha mu buzima ari cyubuzi ni nkori kingiki nago kimfasha ni kinini kura kiramfasha umaze kumenya ngo gukontrola ubuzima bwa ubuzi kigufanya kitagufasha ugerageza kuno bibalancinga kavuga ni kwa umubiri wawe urawumva igumva ko umubiri wawe uri hasi cyangwa umeze neza yo yumva kuri hasi ushakisha uburyo ujya muri comfort zone wawe uri hasi ubuzi cyabiteye cyabintu kabireka kwa ngo balancing ubwo buzima bwa ko n'uwo muntu ba wizi ibyiza kuri wowe n'ibitari byiza kuri wowe dusoza hari abana benshi wenda cyangwa se n'abandi bakinira bwo ngo bakiri bato yewe n'abandi bashobora kubakinira umunsi burya ushobora gufatira na cyangwa se kumva inama za mugenzi wawe umwana ushaka gukina umupira ntabwo wenda nabwo ngo ashaka kumera nka bishira cyangwa se hari n'ushaka kumera nka we ariko byibuze arashaka gukina umupira ku rwego rwe akaba consistent nkuko nabwo ngo umeze muri iyi minsi niki kiraza kumufasha noneho cyo nabwira umwana ukizamuka ikintu cyamufasha cyambere kuko ufite imano cyambere ugerageza gucisha bugufi ukumvira abagutoza n'abakuyoboye ucishije bugufa kenshi ugira uriga kuko umupira uriga ukoramo amakosa ukiga yo udashaka kumva rero biragora bisaba ko ucisha bugufi bigasaba kwihangana umupira wacu bisaba kwihangana cyane utihanganye wabivamo uko ukirukanka bisaba kwihangana kandi gasaba no gukora cyane yego nagushimira bishira batif nawe urakoze cyane ndagushimira urakoze kuri iki kiganiro urakoze cyane